n'umwana aribo bayiryamyemo bonyine iryo joro. Nta kimenyetso kigaragaza ko hari umuntu waturutse hanze ngo aze amene urugi. DNA. Nta bikumwe by'umuntu wundi byahagaragaye ko wenda ari umuntu waturutse hanze. Defendant admits he was asleep alone inside the house. Ndetse iryo joro ryose ushinjwa ngo yari asinziriye. Ubwo yabyukaga ngo yabonye umurambo w'umwana we. Mr Barros A night amenyereye kubyuka nijoro afite ubwoba, akaba yakubita nk'ibintu. the person without being Ashobora kuba rero yabyuka akaba yakubita nk'umuntu cyangwa akica nk'umuntu atanabizi, atabishaka. Wa muntu ubyuka nyine akaba yagira ikintu akora ariko asinziriye. Of the injuries, a visual ID was impossible. Bitewe n'uko umwana we yakubiswe nabi akicwa, akana k'uyu mugabo, isura yako ngo barayimenaguye ku buryo batabashije kumenya ngo iyi sura ni iyi, ariko bapimye DNA basanga uwo murambo ni uwe, ariko isura y'umwana ntabwo bari kubasha kuyibona kuko isura y'umwana ngo bari bayimenaguye bayikubitishije za nkoni za baseball. Confirmed the body was Matthew. DNA zagaragaje ko umurambo ari uwa Matayo. Injuries be consistent with the baseball bat. Uwapfuye bamukubise ino nkoni Yes. ya baseball. Ziriya nkoni ubundi bazicisha inzoka n'ibimasa Talk about what happened. n'ingurube. You're neighbors with the defendant, correct? Uri umuturanyi w'ushinjwa. Tell us what you saw. Watubwira icyo wabonye mu ijoro ry'ubwicanyi? Bury something in the woods. Nabonye umugabo hari ikintu ari gushyingura inyuma y'inzu ya Barros. At night in Uwo muntu wabonye yaba ari hano muri uru rukiko? Yego, ni David Barros. Naramwiboneye hari ikintu ari gushyingura inyuma y'inzu. Mama w'umwana yararize. Uyu mugabo, umuntu wamushinjije, ngo yaramwiboneye ashyingura. Izina rye yahise aryandika, uwitwa Hilde Winslow niwe wanshinjije, ni umuturanyi wanjye, ngo yaranyiboneye ngo ndi inyuma y'inzu ndi gushyingura ikintu. Uwo muntu ugushinja mu rukiko ngo yarakwiboneye n'amaso ye. Uyu yahise amufata mu mutwe. Iri zina rizasobanura ryambonye he nica umuntu cyangwa nshyingura. Uwo muntu ubundi niwe uheraho, wa muntu uza akavuga ngo sinabibwiwe, narabyiboneye, kandi uzi ko aho hantu utari uhari. Nimba uno mugabo koko ibyo avuga ari ukuri, kuko ntabwo yakabaye ari guta umwanya akora iperereza kandi azi ko atarengana. Still waiting on three. Ndacyategereje ibisubizo bya ya baby shower uri kuntegurira. Hello, Earth to Rachel. Rachel, kumbe dore Rachel. Rachel uyu nguyu niwe wazanye amakuru. Uyu bari kumwe ni madamu w'uriya mugabo ufunze. Bamwita Cheri. No, I'm on it. Urebe aratwite. Nyagasani, umugabo afunze. Sha, undebere nibyo mba mbabwira ibintu bya.